Abazungu uyu ni yavugende progresine avuyeyo ahita akubitira mu gafuka rwose Ukraine n'abanyamerika bose abashira mu gafuka akubita arahondagura anagahariya aho yavugaga ati ndashaka kugira ngo ntangarize isi abanyamerika bareke kubeshya na perezida Zelensky ngo banze ngo kure ngo barake ngo banze kugaba ibitero ngo kubera yuko isi kugaba ibitero ngo kubera yuko bazi yuko Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu fresh cyane niba mwamaze kuhagera Imana ibampere umugisha ntanjye ndahari kugira ngo nkomeze mbagezeho ikintu cyitwa makuru ntugerageze kuva kuri paparazzi hagume umuntu mushyashya ukidusura kuri paparazzi akaba ari bwo hageze Imana ikumpere umugisha kandi nguhaye ikaze mwino twibanire muri aya makuru ndizera ko ugiye kwishima cyane byanze bikunze ugiye kwishima kuko hano wageze deja aho wageze ni mu makuru kandi yizewe ntugire ikibazo ko hari umuntu uza kugutuburira reka hano tuba turi mu makuru hano kuri gatanu dukandire subscribe hanyuma unagerageze una sharing aya makuru ajye ku nshuti zawe zose aho ziherereye no mutaramu namwe musanzwe tubana bo dusanzwe tubana muri aya makuru kenshi cyane namwe mbahaye ikaze bavandimwe nimuze tubane ndetse tunakomezanye muri aya makuru ntimugerageze kunyeganyega ubundi twinjire mu makuru turebe tujye mu kibuga cy'imirwano muri Ukraine reka tubanze turebe umugabo witwa Yavugende avuyeyo abasha kugira ikintu avuga ku ntambara iri kugenda hano muri Ukraine cyane Ku bijyanye n'ibitero Ukraine yateganya kuzagaba ku gihugu cya kuri izi ngabo z'Abarusiya ndetse n'iz'Abawigena uyu nguyu ni Yavugende progresine avuyeyo ahita akubitira mu gafuka rwose Ukraine n'abanyamerika bose abashira mu gafuka akubita arahondagura anagahariya aho yavugaga ati ndashaka kugira ngo ntangarize isi abanyamerika bareke kubeshya na perezida Zelensky ngo banze ngo kure ngo barake ngo banze kugaba ibitero ngo kubera yuko isi kugaba ibitero ngo kubera yuko bazi yuko ibitero byapangwaga byamvira mu gihugu cyanjye ngo kubera yuko isi yose yamenye n'abarusiya bakaba bamenye yuko twendaga kubagaba ibitero bakaba bashyisemo kuba babisubitse gato ngo yawe ibingi barabihakanye Yavugende avuga ko ibingi bari ukubeshya aravuga ati ibi ntaho bihuriye niba koko ziriya documents arizo zateje ikibazo mu byukuri ntaho twebwe dukurikije izo twabonye nta hantu na hamwe zihuriye n'imirwanire ya Zelensky hano muri Ukraine nta n'ikibazo na kimwe kirimo twarabiteguye nimuze turwane mwo gushaka kubeshya ngo murimo ngo kubera ko abarusiya bamenye yuko mugiye gutangiza ibitero byamvira mu gihugu cyanjye noneho mutangiye kubyitwaza ati ako ngako nakantu abanyamerika bakinnye n'abongereza bashaka kugira ngo babe baretse gutangiza intambara noneho ibyakozwe n'abazungu ndetse n'abongereza n'abanyamerika kugira ngo babanze mbega barebe neza igihe nyacyo cyo gutangira ibi bitero kuko babonaga ko byanze bikunze perezida Zelensky yashakaga guhita abitangira ahubutse baramubuza ariko rwose ntababeshye mu mabanga yose yagiye hanze ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntahahuriye na bino bitero biri kubera muri Ukraine niba ari ugutinya mu bivuge cyangwa mwabonye yuko twabiteguye uyu ni Yavugende niwe wavuze aya magambo mwabonye ko twabiteguye mutangira kwitwaza utundi tuntu tutazi kandi mwariyemeje mukanabivuga ko mugiye kutugaba ibitero noneho natwe dutyaza imbunda turavuga ruti nta kibazo niba nagera ni ahantu na hamwe byonyine twambura tuzamenya ko ari umugabo twaramwiteguye imbunda zo guhangana muri bino bitero ntabwo ziraba kuraswa zirabitse nababara cyane mutabigabye kugira ngo duhangane none isi banzire b'imbaraga zacu ni za Ukraine uyu nguyu ni Yavugende ati byo kwitwaza ngo twamenye ko mugomba kuza kudutera ubundi se mwabitangazaga hari uwabibabwiye simwe mwabyivugiye niba mwarabyivugiye mukaba mwaravugaga yuko muzagira gute muzagaba ibitero
bitwirukana muri Donbas ndetse na Luhansk. None muri kubuzwa n'iki? Nimutegure ibitero byanyu muze tubereke ko tutiganye ku kintu cyo kurasa. Yavuge nde yageze aho abwira Leta Zunze Ubumwe za Amerika ati mwo kwivanga mu ntambara ya Ukraine niba ba biyemeje kujya kugaba ibitero byo kuza ku Rwanda. Mwo kubyivangamo ni mubareke baze turwane noneho turebe umugabo ninde ndetse yavuge nde yaboneho n'umwanya wo kubwira Ubwongereza ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nubwo bakomeza kuza bakomeza gusupportinga Perezida Zelensky ati rwose murarushywa n'ubusa nta kintu na kimwe azageraho ati byanze bikunze tuzajye tugenda tumwikuraho igice kimwe kimwe bunyi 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 gutyo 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 kuzashiduka nta bice na bimwe agifite niba ashaka amahoro nasaba imishyirano Vladimir Putin amwemerere bajye mu mishyirano ariko ibyo kuvuga ngo aricara ngo ahanganye n'u Burusiya natwe n'abawigena ntabwo azigera tubasha habe na gato uwo nguwo ni yavuga nde niwe wavuye yabasha gukubitira mu gafuka Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Perezida Zelensky abaserereza ababwira yuko batinye gutangiza imirwano kandi aribo bayitangaje ngo bakabaye baza bagatangira imirwano nk'uko babivuze noneho bakareba umugabo ninde umugore ninde ariko ubwoba bwarabishe ngo batinye kuza gutangiza imirwano baraho baririrwa mu bakuru gusa bavuga ubusa nta kindi kintu na kimwe bashoboye yavuga nde ashimangira ko ibingi byo kuvuga ngo Abarusiya bamenye ibitero bya Ukraine yuko benda kubigaba ku ngabo z'Uburusiya yavuze ati sibo babyivugiye se ati se babivugaga bazi yuko twebwe tudakurikirana tutabyumva rero niba bariyemeje kuza kurwana niva hasi nibatangiza ibitero duhite dutangira twatse umuriro ngayo nguko niyavuge nde userereje Ukraine ndetse n'Abanyamerika hafi ya bose aravuga ati aho muzazira hose muzadusanga ubundi tubereke ko nta mishinyiko tuba turimo kandi ubwo yavuge nde abivuga ari kumiragura amafiriti Moscow ariho yiyicariye yewe iby'intambara nawe abibwirwa nk'uko natwe twese tubibwirwa dusubire mu kanya.